Ya niyo mpamvu nyine wenda nshishikariza abagenzi banjye nanjye niretse ko abana bareka ubusonga ye tugakina umupira. Ese ubundi ubona abarundi babarusha umupira? Ah nta mupira baturusha. Gusa nyine urebye nyine twe ntabwo turi abashapu cyane. Umwaka niba narakoze koko nkaba ndi mu kipe ya Kiyovu Sport abantu bose bateze amaso. Ya abantu bavuga ko ari nyine ariko ni ikipe umukinnyi acamo akavamo bita bitamugoye cyangwa ya kipe ikubakira izina ukavuga indi sarehe kugeza ubu umukinnyi wa Kiyovu ikipe nkuru kariyeri yawe kugira ngo ujye kugera aha ngaha byaciye mu yenzira. Ya ntabwo nakubwira ngo narakoze mitanza nisanga muri za Kiyovu urabizi nyine kugira ngo mubagere kugira ngo ngere aha ngaha ngeze hari byinshi naciyemo na makipe nagiye nyuramo y'abana ya ntangiye nyine umupira mu makaritsiye nishimisha ngeraho ngera ku by'amastade mu bana batoya nangira nyine mu kademi ya Kiyovu kugira ngo urayizi natangiye gukina nyina y'imyaka bishatse kuvuga ko iwanya ari inahangaha i Nyamirambo mu rugo ni ku mumena nangira nyine mu kademi ka Kiyovu mu bana batoya ndi umunyeshuri va mu kademi ka Kiyovu yageze mu kademi ya Aperi nari maze gukura mu kademi ya Aperi nzamukira muri ishanwa rya kopa Coca-Cola nza kuba umukinnyi witwaye neza mpagarira abandi nserukira u Rwanda njya mu Bufaransa ndagaruka nyina umwaka umwe muri akademi ya pe nzamuka muri akademi ya pe mu akademi ya pe nyina mu mwaka umwe sinakigaragaza neza kuko nagiye muri aperi bimerwe ko nagamurwa mu kipe y'igihugu ariko njya mu kipe y'igihugu nta mikino myinshi mfite yo kuba wenda nanjye nakora cyane narakoze ariko kubera nta mikino myinshi nabaga mfite ukabona nyine uruhu nk'uko ya umwaka urangiye nsaba kuba natizwa muri marine wenda ndakora za mu rwego kuva muri aperi ntabwo nabyifuzaga numvaga nawe naba muri aperi kuba muri aperi udakina n'ubundi fata umwanzuro wo kuba navuga tekanya muri marine gushaka izo experience cyangwa mugiye gushaka iyo mikino kugira ngo nanjye nzabe mu bandi bakinnyi baza mu rwego ya nagiye ndakora nubwo bitari byoroshye narakoze imikino ya mbere sinigaragaje ngo mbanzemo ko narisanga mu kibuga neza nk'abandi kuko nta match nyinshi nari mfite nari maze igihe nakina nakoraga imyitozo ariko nakina ya birango ariko nko mu mikino nk'itanu ubwo natangiye kuza mu bandi birango ngaho ndafatisha nkajya natangira no gutsinda shampiyona igiye kurangira nibwo amakipe atangiye kunyifuza amakipe menshi anyifuza ariyo za polisi ya esi Kigali amakipe menshi anyifuje gusa nyine ubungubu nahisemo kuba naza muri Kiyovu niwe nayisanze mbere yo kuza muri Kiyovu muri Sekafa wabanje guca muri Mukura tugira ngo niho ugiye gusinya biba ngombwa ko uhava uza muri Kiyovu byagenze gute muri Mukura byagenze gute ya Mukura mbese nagiye kubafasha ko nabakinnyi bari bafite njya kubafasha mu rwego kugira ngo naguma nicaye nta kipe mfite kuko ape nari nzi ko nzasubira muri aperi nza kumenya ko nazasubirayo maje gutora ikipe izakina Sekafa ndavuga ati okay ubwo bidakunze kunsubira muri aperi reka nshakishe nanjye ahandi nibwo nse fata umwanzuro wo kujya muri Mukura kuyifasha gukina Sekafa mvuga ko nawamenya muri Sekafa ndigaragaza ndatsinda ya Mukura nyine iranganiriza nubwo tutumvikanye neza ngomba ko ngaruka i Kigali ko numvaga nifuza kuba nakina i Kigali kuko nari maze umwaka muri marine numvaga nagaruka i Kigali kugira ngo nanjye ngaragaze iyo mpano yanjye uje muri Kiyovu wabonye ariyo kipe nziza cyangwa niyo yakuganirije yonyine ya njye naje muri Kiyovu ariko atari uko wenda andi makipe nyine atanyifuzaga
gusa naje kugorwa n'ibibazo nyine by'ibyangombwa. Nabonye amakipe menshi nayo hanze, gusa nyine nzakorwaga n'ibyangombwa. Biba ngombwa ko wenda inzira yanjye yaba ari guca muri Kiyovu, bikaba ngombwa ko wenda nayo makipe nayerekezamo, ariko gusa mu gihe bitaracamo muri aka wenda umukinnyi wa Kiyovu Sport. Wumvise ko Gor Mahia iri mu makipe yakwifuje, byaba ari byo? Nibyo. Byagenze gute? Kuki utagiye? Ikibazo naje kugorwa n'ibibazo by'ibyangombwa, narizetana n'ifite pasiporo, na pasiporo nari mfite, byarangose nyine, bituma nyine basa nkaho nyine basa nkaho babisize ku ruhande kugira ngo bakomeze bashakishe n'abandi bakinnyi. Okay, uje muri Kiyovu. Kiyovu ni ikipe ya Nyamirambo, benshi bakunze kuvuga ko ari inswayire, harimo na bamwe mu bafana babo duherutse kuganiriza bakatubwira ko koko Kiyovu ari ikipe imwe mu nswayire ziri mu Rwanda. Ubuzima bwayo no kuba muri aperi, kuba muri aperi uhembwa neza. Uje muri Kiyovu idafite ubuzima bwiza bushimishije nk'ubwo muri aperi, ibyo bintu uzabasha kubimanaginga? Kubona indi muri aperi impembwa neza ni byiza pe, nanabishimira. Nkomeza nshimira n'abayobozi kuba baramfashije nkava mu kipe ntoya nkajya mu nkuru, mwoherezwa no muri marine, ndabibashimira. Gusa wenda urabizi aho ubuzima bukwerekeje niho ujya, ntabwo wava ngo uzahora mu byishimo gusa. Ubuzima bwose nyine uko buje niko bwakira. Kuba ndi muri Kiyovu nta amafaranga ifite ntaki nagihemba, nibyo. Gusa nanjye rero kuba ndi muri Kiyovu nanjye naje kwigaragaza kuko iyo nza kuba nshaka amafaranga nayo kujya mu yandi makipe afite amafaranga cyangwa kandi abayeho neza, kandi na Kiyovu ntabwo ibayeho neza, ndizera ko itabayeho neza, sinzaburara cyangwa ngo mbwirirwe. Iyo krizi izaza ariko ntabwo nzaburara ngo mbwirirwe, mbere yo kujya mu myitozo nzakora ibishoboka byose kugira ngo wenda niba nari ndi muri aperi nkajya muri marine nkaza muri Kiyovu, bitavuze ko najya no hanze n'andi makipe atanyifuza. Icyo naje nkurikiye ni ukugira ngo nigaragaze nayo Mavubi abone ko wenda nshoboye aricyo nafasha, cyangwa n'andi makipe abona ko mucoboye akanganiriza. Ntabwo nkurikiye amafaranga ko nza kuba nkurikiye amafaranga, wenda ndikuba ndi muri za Rayon, za Polisi ya Kigali, ariko ndi muri aka kanya ndi muri Kiyovu kubera impamvu z'uko nshaka kwigaragaza kugira ngo nanjye andi makipe nanjye amanganire. Tukiri kuri icyo kintu cya Kiyovu n'ubuzima bwayo, tubona ko kenshi Kiyovu ari ikipe itajya ibura abakinnyi, ari ikipe ihora ubona yuko iri mu makipe ahanganye, nubwo itabihanganiye ibikombe cyane nk'izindi, ariko ibiri aho ngaho iteka. Ubundi ubona biterwa n'iki? Nta mafaranga, ariko ukabona iyo rifite abo bakinnyi bayi pushing. Kiyovu ni ikipe buri mukinnyi wese bavuga ko ari inyene, ariko ni ikipe umukinnyi acamo akavamo bitamugoye, cyangwa ya kipe ikubakira izina bakavuga ati ugakora umwaka umwuka ukora ukavuga ati umwaka niba narakoze koko. Ntuba ndi mu kipe ya Kiyovu Sport, abantu bose bateze amaso ikipe ijya gukina na Kiyovu bakavuga ati tujye gukora Kiyovu irimo kanaka cya kanaka. Ibyo ngibyo nibyo bituma nyine umukinnyi azamura urwego ugasanga andi makipe aramukeneye cyane. Nk'ubu nanjye mu gihe ndi muri Kiyovu nkakora nta kibazo, singira ikibazo kabisa, afite icyizere yuko naseze ibyo mfite muri Kiyovu mu gihe ndi muzima kabisa. Kugeza ubu ngubu ni nde umuntu waba waragufashije mu kuzamuka kwawe kugera buri kurenza abandi? Kurenza abandi gute? Umuntu nyine ukesha kuba uri ku rwego buriho mu bakoci uba waragufashije akakugira inama mu gukura kwawe mu gukina kwawe, niyo yaba umukinnyi waba waragufashije? Ntabwo navuga ngo ni uyu nguyu kanaka na kanaka kaho ngarangiye kuzana amarangamutima. Gusa umutoza wese naciyeho hari icyo namwigiyeho, kandi wenda hari icyo wenda hari iyo mubonye wenda ndavuga ati kanaka nkoreye iki ngiki n'iki ngiki. Sinavuga ngo kanaka ko ndamubona ikamera gutya. Bose ni abatoza beza kandi barashoboye. Ndizera ko umutoza wese naciyeho namukuyeho experience cyangwa icyo namukuyeho, hari undi umenya namuvomyemo tu. Reka tujye muri shampiyona yacu. Kugeza ubu ngubu hari ikibazo kiri gukunda kugarukaho cy'uko abakinnyi b'Abarundi bari kwiyongera muri shampiyona yacu, banatuma abana b'Abanyarwanda babura umwanya ahanini. Wowe nk'umwana w'Umunyarwanda ubibona gute? Ubona ari uko bababuza uburyo cyangwa
nuko bakeneye kuko abakinnyi b'abanyarwanda badahari ya soko wenda bakeneye uko dahari mu Rwanda ari cyo bitatala harimo abantu abana bazumupira kandi benshi oya sinavanga wenda aho ngaho baza cyangwa iki na mupira cyangwa naki babaje gushakaraho ubuzima ya niyo mpamvu nyine wenda nshishikariza abagenzi banjye nanjye niretse ko abana bareka ubusonga ye tugakina umupira ubundi ubona abarundi babarusha umupira na mupira baturusha gusa nyine urebye nyine twe ntabwo turi abashapu cyane ariko natwe nidukura amaboko mu mufuka ndabizi ko tuzabigeraho bishatse kuvuga ko abana b'abanyarwanda ari abanebwe rero umupira ntabwo uruva ngo ntabwo ari abanebwe ariko ubona ko turi abashapu cyane ariko umurundi araza ukatona se niyo yaza umunsi wa mbere ukatona se yisanzura muri sosiyete ubonye nyine muramwakire nyine umunsi wa mbere ukagira ngo nyine ni ibintu ariko umuntu umunyarwanda kugira ngo azajya muri sosiyete nyine kugira ngo azajya kwiyakira bisaba ikindi gihe kandi ya umuntu yaje nyine muri sosiyete akatayisanzura ubona ko mwese muramwishimira kandi abatandukanye wenda nonguwo tu ariko kumbya ngo umupira wapi ntabwo turusha umupira turawuzi kabisa umupira turawuzi ahubwo dukore cyane umukinnyi mwiza kuri wowe waba warigeze kumenya mu buzima unagaruke muri shampiyona kubu ubu ngubu bari gukina ninde ku giti cyawe ya ntabwo navuga wenda ngo ndafana cyangwa iki ya cyangwa ndakunza hari umukinnyi rero ukavuga ati n'umukinnyi azi umupira kandi icyo wamwigiraho njye nakinnye muri akademi ya APR ya mbona abakuru banjye nyine ba muri APR inkuru ntabwo ariko nabakundaga bose ariko nageje kureba match nyinshi za Fiston nyinzi ngabo ya yakinaga umupira nanjye nkavuga ati kabisa najyaga kuri APR yajyaga muri APR ngiye kureba Fiston gusa naho ndi nigeze ndeba wundi wenda ya bose uko ari abaswa ariko wenda yakinaga umupira wenda ukanezeza nkavuga ati nanjye nyagasana zamfasha zakinanye nawe ya inzozi zanjye zabaye mama kuba twarakinanye hari ibyo namwigiyeho niwe mukinnyi nabonye nyine wa nabashije kubona cyane nawe hakagira ibyo mwigiraho kuko yarazi umupira nanjye kuko niba ari umukinnyi nabaga mu academy nzi ko azi umupira kandi wenda nakundaga wenda ya tukaba twaranakinanye hari benshi namukuyeho ku giti cyawe aba coach cyangwa nkawe ubwawe ubona cote fort yawe ariyi ntabwo nakubwira ngo ni ingiyi gusa nyine abareba umupira cyangwa abareba umupira abatoza niwuzi ya njyewe nshobora kuba mfite karite yo kudiribura speed gutsinda ariko hari n'undi umutoza wababona uwo utazi nyine tu akageza kogera ukabyapurika ariko kuri wowe ubona speed kudiribura ari byo byambere no gutsinda kuko ndatsinda umuntu wese uwo mwana akura fana mu Rwanda mu gukura kwawe wafaniye iki ya njyewe nakuze nyine mu akademi ya Kiyovu nubwo naje kujya muri APR nyine umwana ya nakundaga Kiyovu narayikundaga Kiyovu kabisa Kiyovu yikundiraga iki nuko nayikinagamo kandi irimo abakinnyi b'umupira nayikunze nk'uwenda nk'ikipe yo mu rugo aramukuru nzi ko ukora umuziki nibyo nabikoraga kera nyiga muri APR Rugunga turirimbo ntabwo ni bya bindi byo nyine byo kwiyongoza tu waririmbaga se mu buhe buryo ni hip hop R&B oya ni ukwishimisha nyine ukaba uri kumwe n'abagenzi bawe ukabona nyine mukoze nk'akantu muraririmbye gusa ariko mu bihe biri imbere buriya nanjye nzakuzasohora agashya abantu bakumirwa none se nyine ntakaririmbo waba warigeze usohora aya ntako ndasohora mu gukura umwana aba afite byinshi mu mutwe ubona ufite impano yo gukina umupira ubona ufite impano y'ubusani wowe wumvaga uzaba umukinnyi cyangwa niki wumvaga uzaba njyewe se njyewe numvaga nzaba umukinnyi kuko nabikundaga bene ibyo byo kuririmba kuririmba nyine ni uko nk'uko nyine twabaga twicaye nko mu ishuri ukabona nyine mugenzi wawe nyine aranshyuhije nanjye ukumva nyine ndashyushye nyine tubiri aho ngaho mu busanzwe ubundi ukunda uwe muhanzi njyewe ntabwo ngira ngo ndabahanze gusa nyine ngo ndatuye tuwani savage rwanda nawe yewe hapi nawe ukoresha iyi apulikasiyo cyane muri telefone yewe na mbere nakoreshaga instagram ariko nabariganyije ubu nkoresha facebook bisanzwe instagram ujyaho gake n'izindi azikoresha ariko ntabwo mbikunda cyane umukinnyi mwakinanye
ufite imyuka mikeye mwirukanka kabisa iminota ingaga itarangira eh ni benshi ariko nyine nago urabiza abakenye nago bafite imyuka ingana eh nanje nanga nihereho nanje nago ari myinshi eh ikibazo cy'umwuka oya nago nyine niyo nyina nago nyifite umwuka mwinshi ariko nyina nubwo navuga ngo mugenzi wanjye nyine na myuka afite cyangwa iki njye niheraho urugero rwose nanze ngomba kwiheraho umukinnyi waba wica igihe kabisa uza muri tiza atinze gahunda mwaba mwagiranye akaba yatinze buri gihe nini aya n'umushuti wanjye nyine twajyaga dukunda kuza myitozo dutinze yamwita Haji sinzi n'umuzi bahita Byukusenge Jacob akina muri Marine n'umushuti wanjye nyine twajyaga tujya mu myitozo dutinze muri Instagram sinzi niba ukunda kuyikoresha ujye following bamwe mu baslay queens tuzi hano mu Rwanda nago njamba nago wapi nago nshobora shuba nago njamba ko batanga show biteni nuko iriki niyo mpamvu natagikoresha Instagram cyane nyine nkoresha WhatsApp tu kubera ibintu byanjye nk'ibyo ngibyo nyine tu kubera baslay queens ah nibyo ngibyo birimo gusa nyine nabaye nyigamanyije gato kugira ngo banze nkore kwanza hari ibyo wabonaga mu buzima biri aho ngaho bishobora kukwicira kariyeri mfite inshuti nyinshi ya mfite inshuti nyinshi abahungu abakobwa tenye n'uburyo ari ukuntu ufite inshuti ni akazi bikaba ngombwa ko muganira ukabona n'umwanya wo kuruhuka nyine tuwajya mu myitozo ukumva nyine ntabwo meze neza niyo mpamvu nabaye mbigabanyije kugira ngo maze ntekerezeho ubone umwanya wo kuruhuka njye nyine umupira nyine numva nta bisiresa nyine mfite kugeza ubu wumva we ku giti cyawe intego yawe ari ukugera he ya kuko ntabwo ari ubwambere mbivuze gusa njyewe uko mbibona uko niyizi mu gihe Nyagasani akinije ubuzima ya nsaba Nyagasani ko muri kariyeri yanjye nazanyiza nyine iburayi nyine iburayi kandi ubushobozi burahari kandi nta kidashoboka ubona buri iki kugira ngo ubigereho ya urabona abona nyine hari igihe ni igihe kibura urabona ni igihe nyine Nyagasani yabandikiye umuntu cyangwa igitaragera nyine cyo kubona ava hano ngo ngende gusa wenda icyize ndagifite kandi n'ubushobozi burahari bwo kubona ava hano nkagenda ya wize amashuri angana iki sale ya njye ndiga ndi umunyeshuri ya niga mu wa gatanu nigaga muri Apelle Rugunga niga mu wa kane tangiye Gisenyi mpita nkomeza aho bita kuri Esig ya ubu ngubu nibwo ngiye gukomeza nyine ku mashuri yanjye ndabura umwaka kugira ndangize ufite imyaka ingawe nyine mfite imyaka 19